Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Sakazumyu TV aho muherereye hose mu bice bitandukanye by'u Rwanda, mu bice bitandukanye by'isi. Abakunzi bacu turabashuhuje kandi tubifuriza ibyiza byose. Ubushize twagiranye ikiganiro kijyanye n'uburyo umushinga IRP uje guhindura ubuzima bw'Abanyarwanda, ariko kandi koko ari n'umushinga mpuzamahanga, ntabwo ari uguhindura ubuzima bw'Abanyarwanda gusa, ahubwo ni uguhindura ubuzima bw'abatuye isi yose. Rero turashimira abashoboye gukurikira cya kiganiro n'abashoboye gushishoza, kureba, kumva, gutega amatwi, barangiza bagasesengura bakagira n'ibibazo babaza. Ari nayo mpamvu ndanga kugira ngo nsubize mu bibazo byagiye bibazwa ku bantu bakurikiye cya kiganiro. Hari umuvandimwe wacu umwe cyangwa umukunzi w'iyi Sakazumyu TV wakurikiranye iki kiganiro, hanyuma agira ibibazo abaza, ariko ni ibibazo biteye amatsiko buri wese yakwifuza kugira ngo asobanukirwe, kandi hari n'abandi bagiye babaza ibibazo nk'ibye, ariko nifuje kugira ngo musubize ibibazo noneho kuri Sakazumyu TV kugira ngo n'abandi babonereho. Kandi nashishikariza buri wese kugira ngo akurikirane ikiganiro cya mbere, hari n'icya kabiri nacyo kiza gusohoka, ikindi cya gatatu. Noneho abantu bagumye kubaza ibibazo, kuko kubaza bitera kumenya, byafashe kugira ngo musobanukirwe neza uyu muryango, musobanukirwe neza iyi kampani nyita umuryango, ko tuyiberemo turi benshi cyane y'abantu bahuriye ku kintu kimwe, baba basa nk'umuryango umwe. Ikibazo cya mbere rero yagize ati, nta USSD ikoreshwa mu kwinjira, urugero inzozi loto. Atanga urugero akanyenyeri 240 urwego. Naberetse uburyo muri kiriya kiganiro cya mbere umuntu yinjira muri iyo website yacu. Ni uburyo bworoshye cyane, wandika y3@irp.global, hanyuma hakaza ibihugu byose biri muri IRP, usanganitse ngo IRP countries. Uramanuka ukagera ku Rwanda ugakandamwo, ugasangamwo uburyo bwo kwinjira, kwiyandika. Ushaka kwinjira nk'umunyamuryango, ushaka kwinjiza business yawe, cyangwa se ushaka kwinjiza ikigo cyawe, ari ikigo cy'amashuri, za kaminuza, ari itorero, ari amadini, ari ONG, ari koperative, yarashyira hamwe ibintu nk'ibyo, ukandaho ngaho handitse ngo click it join other. Ni uburyo rero bworoshye, imaze gukandaho usangaho online form ukayuzuza, wuza from rero uhasanga, wamara kuyuzuza ugakora kuri submit, ukaba urinjiye nawe ukaguha referral code yawe cyangwa se member ID yawe. Iyo ni umubare ukuranga kugira ngo ushobore kwinjira muri IRP uri umunyamuryango. Rero ubwo ni uburyo bwo kwinjira kuri website, ariko winjiriye kuri national coordinator cyangwa senior national coordinator. Hari n'ubundi buryo ku muntu wa asanzwe ari umunyamuryango ushaka kugira ngo winjize undi, n'ubundi winjira gutyo muri website, wakanda kuri menu, warangiza ukajya kuri registration, wakandaho hakaza member registration. Niba ushaka kwinjiza umuntu nka member cyangwa nk'umunyamuryango ukamwinjiza, ukandaho ngaho ushyiramo referral code yawe, ugashyiramo password, referral name yawe, hanyuma agafunguka aho ugenda wuzuza amazina ye n'imyirondoro ye, umuntu akaba umwinjije muri ubwo buryo. Cyangwa se waba ushaka kwinjiza business, naho usanga handitse ngo business, ugakandaho business registration, ikaza kwinjiza business. Cyangwa se other, niba ushaka kugira ngo winjize ibindi bintu nk'ibigo by'amashuri, amatorero, amadini n'ibindi. Ubwo ngubwo rero nibwo buryo bwacu twinjira muri website dukoresheje ubwo buryo, kubira tworoheye cyane igihe n'abandi bafite uburyo bwabo. Ikindi kibazo uravuga hagati, ese bisaba smartphone gusa mu kwinjira na internet? Birumvikana nta kuntu wakwinjira muri website udafite smartphone, udafite laptop, udafite desktop cyangwa se tablet n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ugomba kuba kandi ufite internet, kuko tubona ko internet ari ikora ibintu byose.
Ikindi kibazo rero yabazaga ati se umucuruzi yemeye uko mukorana ukweze kwashira ntabahe izo percentage yabemereye umukiriya azabihomberamo ntazahabwa reward zize ni kibazo kiza birumvikana wowe wese yagira amatsiko cyangwa ati ese ko duhembwa n'abacuruzi none umucuruzi ukweze gushize akabona bwa butumwa bugufiya umusaba yuko atanga icyo yemereye RP nayo igahemba abamuteje imbere atabikoze bigenda gute byumvikana yuko iyo dukorana amasezerano umuntu buri muntu afite inyungu ze ujyamwo hari inyungu kuri kiyo nk'umuguzi nanone kandi nawe ajya hari ajyamwo hari inyungu kuri kiyo nk'umuntu urimo gukora business ushaka kugira ngo abone abayoboke benshi abone abakiriya benshi abone abamugana benshi bityo abone n'amafaranga menshi nta masezerano tugirana yanditse nta mategeko dushyiramwo uvuga ngo ingingo inini nta na signature aho dusinya ndetse nta naho dutera kashe twebwe tuyikora kuri telefone tukemeza igihe atunyaze turamwihora ntabwo tujya kumurega ariko hari ikindi dukora tuba twaramuje muri system yacu tujye natwe tumukora muri system ntabwo twe duhomba kuko nawe azahomba abakiriya ni ukuvuga ngo babakiriya yabonye baje bakurikiye ikirangantego cya RP kiri ku muryango wahakorera kiri ahagaragara iyo bagarutse bagasanga atakiri muri system nta muntu wongera kumuteza imbere bareba ahandi hari muri RP bakariho bayoboka kujya guteza imbere ubucuruzi nabo buzabateza imbere uwo muntu wahita bamenya ko ari ibihemu noneho si ukuvuga ngo ni umukiriya wihomberamo gusa wumve ko n'umucuruzi namara kubura abakiriya se uwo azakomeza gucuruza niba se abantu bajyaga iwe bagiye kumuteza imbere bazi yuko nawe ubucuruzi bwe bubateza imbere bakaba batagishobora guteza imbere abaguzi urumva hari umuguzi uzagarukayo ntawe uzagarukayo bazamubona nk'abihemu bamute business yihombe ni ukuvuga rero ngo n'umucuruzi hari n'abazaba yariyinjirije ubwe kuko kwinjiza nawe bimufitiye inyungu nyinshi twabonye ubushize yuko hariho abantu bari mu ruziga rwa mbere umuntu winjije abo bantu yuko ababonaho 10% y'iyo kampani yabonye abari mu ruziga rwa kabiri binjijwe n'abari mu ruziga rwa mbere akabonaho 20% y'iyo kampani yabonye abari mu ruziga rwa kabiri babona abonaho 20% n'abiyo binjije abandi akabonaho 50% y'abo kampani y'iyo kampani yabonye murumva rero ko ari amafaranga menshi cyane nanone igihe yinjije nk'abantu 100 bamwinjiriyeho abo bantu buri muntu agiye yinjije nubwo yagiye neza 10% cyangwa 20% bazaba ari abantu benshi cyane mu ruziga rwa kabiri abari mu ruziga rwa kabiri nabo nongera bakinjiza abandi 10% cyangwa 20% bazaba ari abantu 1,000,000 noneho ibyo 1,000,000 biri mu 20,000 ibintu bahaha ku kwezi abo naho amafaranga 50% 20% n'10% abari amafaranga menshi cyane batakwifuza ko yitesha ntashobora rero kuva muri RP kuko RP iba yaramubereye isoko y'ubukire abakiriya bamuteza imbere abungukaho niyo bagiye guteza abandi imbere akabungukaho niba umukiriya uwe ari muri Kigali ejo agahahera Musanze azagumya mwungukeho yewe niyo uri ari indege akajya i Brussels nabwo azagumya mwungukeho nafata na regional coach akajya Nairobi muri bisi azagumya mwungukeho aho azaba ari hose aho azajya ahahera hose ubwo se uruvuga sanga umuntu yakwitesha ubukire nk'ubwo kereka adafite imibare ariko ubundi ntiyabikora kuko nayatanga muri RP aba ari make cyane ugereranyije n'amafaranga we yunguka kuba muri inyuma cyangwa se ku bakiriya baza kumuteza imbere mu bucuruzi bwe ngo kuko bimeze rero nta muntu tuzatwara mu nkiko ngo yatwambaye ngo yatwambuye ariko icyo tuzakora ni uko tuzamukora muri system yacu nguko uko bimeze ikindi kibazo kiravuga ngo ese uwo mucuruzi hari uburyo akurikiranwa nk'uwishe amasezerano nibyo nari maze kuvuga yuko nta muntu umwe tuzakurikirana uretse gukanda kuri system tukamukora muri system yacu ariko kandi nanone iyo abonye yuko yenda yabikoze atazi ingaruka zabyo akisubiraho akavuga ati nyamuneka ni mu ntabare abakiriya barancitse turamusaba ngo ishyire amafaranga yacu ya mbere
hanyuma nkiye tugushyira muri system tugumye dukorana nawe nta kibazo icyo gihe rero yishyura umwenda yari arimo company yarangiza sina company yabereyemo umwenda aberemo umwenda abamuteje imbere cyangwa abamufashije kuzamuka iyo abishyiye turabona tugakomezanya nawe nta kibazo kindi ikibazo kindi kirava ngo tuzi ko ibyapa bisora iyo brand yanyu isorerwa nande ko iba imanitse ku kuri business location y'umucuruzi mu byukuri ibyapa byacu so kuvuga ngo ni ibyapa bisora nta kapa dushyira kuri boutique ku mangazine ku iduka runaka nkuko tubona utwapa twa MTN twa twapa sera bwo dusora cyangwa iyo tubonye kantine hariya bashyizeho akapa kavuga ngo hano ducuruza amata y'inshyushyu ikivuguto icyayi n'amandazi akari akapa karasora uko kadasora niko nakacu kadasora ahubwo hazasora business ziri imbere kandi hongera hasore company nyirizina international rewards program niyo izasora ariko to twapa tundi ntidusora ngo ibyo ntibatera impungenge nta kibazo kirimo na gitoya gushyiraho akapa nk'ako ngako karangira abakiriya yuko uri muri uyu mushinga cyangwa uri kumwe ni company ya RP izo mpungenge rero bari dufite nizishire ntabwo uto twapa dusora hasura company kuko ifite ibyangombwa biranga kandi yujuje ibisabwa byose kugira ngo ikorere mu gihugu ikindi kibazo cyabazaga ngo ese mugira abagenti nka company cyangwa umucuruzi umukiriya nibo mwifashisha turabafite ndetse banahembwa hari inyandiko nabahaye ku rubuga hari inyandiko nabahaye kuri website zirahari zigaragaza ibihembo by'abagenti abagenti bacu ni abantu bashyira mu bucuruzi mu bwinshi muri system umwagenti wacu rero wanditse ubucuruzi bwinshi nk'uko iyi company ari nshya abantu bafite amahirwe menshi yo kubona ibihembo bitandukanye company bagenera hamwe n'uko umucuruzi kugira ngo ubize ubucuruzi bwe abanza kwiyandika nk'umunyamuryango uwo icyo gihe akwinjiriraho nk'umunyamuryango ibintu azahaha ubuzima bwe bwose wibuke ko azaba ari muri fast sako yawe cyangwa se uruziga rwawe rwa mbere aho uzajya umuntu nawe 10%. Ariko nanone wibuke yuko nawe hari abamugana azinjiza ari nabo benshi aba bose bari mu ruziga rwawe rwa kabiri ubonaho 20% iyo kampani yabonye icyo gihe rero uramwinjiza ariko kuko ari ubucuruzi winjije nanone umuntu abantu bazaba indashyikirwa mu kwinjiza ubucuruzi cyane mu gihugu buri mezi atandatu bahabwa ibyitwa incentives cyangwa nabakora utihimbaza musiki ya n'utuntu nk'utwo ngutwo ako kantu rero wababaye indashyikirwa ba mbere bahabwa amazu meza yo guturamo amazu meza wumve ngo ni amazu meza yo kubamo baza mu gihugu bakavuga ngo nihe hari amazu meza urashaka inzu site ngo tukugurire inzu nk'ingi kuko uwagize uruhare rwo kuzamura kampani wagize uruhare rwo kuzamura abanyarwanda wagize uruhare rwo kuzamura imibereho y'igihugu cyawe wagize imibereho yo kwinjiza ubucuruzi nabwo guhindura isura y'ubuzima bw'igihugu kuko imisoro izazamuka igihugu gitera imbere ubucuruzi butera imbere abaguzi batera imbere icyo gihe bakugurura bafata abantu bane ba mbere bakabagurira amazu meza mu gihugu aba kabiri nanone bane ko bafata mu 20 ba mbere abo nabo bari mu cyiciro cya kabiri bagahabwa amamodoka meza yo kugenderamo ntutangazwe n'uko bagutwara mu kagira moto bakaba ngo turanye imodoka nziza ikubereye ukagenda ugaturanyemo nka biwiti yawe mukazitonye muri abantu bane mukazigenderamo ibyo ni muzabisanga kuntuza muri website birahari iriya presentation iri muri PDF format irabisobanura neza cyane nanone abikiciro cya gatatu hari ibihembo babagenera bafatamo abantu bane ba mbere
bakabasohokana baba ati murashaka gutemberera hehe mu kiye gihugu mushaka kujyamwo bakabishyura za passport bakabishyura za visa bakabishyura amatike ndege bakabishyura amahoteli muka ukagenduka ruhu ku kwezi kose n'umuryango wawe mubayeho neza mutembera mu cyenye nyaburanga byishye gihugu mukajya kuruhuka mutwe kuko mwakoze akazi kenshi ibyo rero bizajyebaho buri mezi atandatu buri mezi atandatu buri mezi atandatu iki abo mu kiciro cya kane babaha ama computer meza abo mu kiciro cya gatanu bakabaha za smartphone nziza zigezweho nguko rero uko abagenti bacu bahembwa izo ninyongera ziyongera ku mafaranga yuko binjije abanyamuryango benshi yuko abanyamuryango binjije nabo binjije abandi benshi gutyo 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 bakagenda babona bya bihembo byo mu kiciro cya mbere mu kiciro cya kabiri no mu kiciro cya gatatu ikindi kibazo kiragira kiti ukeneye gusesa amasezerano bigenda bite ubundi se amasezerano zabaragiranye n'andi ninde muzamwasinya amasezerano nta muntu muzasinya amasezerano nta hantu uzatera kashi nta hantu iyo gutanga abagabo ntaki winjiye muri system kugira ngo wunguke na company yunguke ubu utagishaka kunguka ntuzogira icyo ukora kindi ibyo birahagije amasezerano ya leta asezwa kuko nawe uzaguha amafaranga utakoze amafaranga uyahabwa bitewe n'ibyinshi ariko kandi sizi n'ukuntu wasesa amasezerano kireka se wabigira ute kuko nubwo wakwifata kwipfumata cyangwa kwikirindirana mu cyumba cyawe ukwezi kose sinzavamo ba bantu winjiye ko bagenda bagura hirya no hino ko bajya amafaranga azagumya kwisukeho nta kuntu wayatangira ni nk'uko ubona ruhurura iyo imvura yaguye ari nyinshi kuntu amazi aba yiruka kuyatangira bitoroshye n'amafaranga uko azaba yisuka niko nawe kuyatangira bitoroshye uzayatangira ute se umuntu ari muri Buruseli aguze ikintu urabona mesaje undi ari mu Bushinwa arangwe ibonye mesaje undi ari Musanze undi ari Kigali abandi bose bari aba bantu bose niko amafaranga azagumya kukwisukaho gutyo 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 ariko yenda uvuga uti sinshaka rwose n'ifaranga nari mu narayahaze twashakisha uburyo tuvuga ngo aya mafaranga reka ture ko twatangiriye kuzajya ngo akwisukaho utabishaka cyangwa akwihatira kugira ngo ajye ku makonti yawe utabishaka nanone hari wabajije ikindi kibazo ati ni department gusa mufite muri IRP as an NGO ntabwo ubundi turi NGO twebwe turi company turi company dufite ibyangombwa bya company dukora mu gihugu dufite ibyangombwa kandi ku isi hose aho iri ifite ibyangombwa byayo ntabwo rero turi imiryango itegamiye kuri leta kandi ibyo dukora ni ibingibi mubona no guhindura ubuzima bw'abanyarwanda nicyo kitubaza inshinga turashaka kugira ngo turebe ko ubuzima bw'abanyarwanda buhindutse turebe ko nta bantu bakirwara bwaki nta bakirirwa kwiga ngo manire bare zabuze nta bakirirwa kwivuza ngo ntago bari muri mituweli nta dushaka umunyarwanda ukirya nabi cyangwa kwambara nabi cyangwa se ngo aracyari mu bukode cyangwa ibyo byose bigomba guhinduka kuko amafaranga abantu bazabona azabateza imbere bagiye ku iterambere rishimishije dushishikajwe no kugira ngo tubone ubucuruzi butera imbere umucuruzi akarangura ibintu afite abakiriya bamugana kandi kuri ubucuruzi bwateye imbere niko n'igihugu gitera imbere kuko icyo gihe uko igihugu gitera imbere nacyo n'imisoro itera imbere gatuma igihugu gitera imbere uko umucuruzi yateye imbere rero azateza n'imbere igihugu atanga imisoro neza kandi atanga imisoro myinshi kuko n'inyungu zizaba zabaye nyinshi ikindi kibazo kiragira kiti usibye icyo cyapa mumanika uwemeye gukorana namwe muzamufasha mobilisation ngo clients basobanukirwe ikijya imbere cyangwa yirwanaho ubu ngubu ibyo turimo gukora turimo gufasha abakiriya bacu turimo gufasha abo dukorana nabo turimo kuba gusubiza ibibazo byabo turimo kubereka uko binjira muri system turabikora ku mbuga nkoranyambaga turabikora ku maradiyo atandukanye turabikora kuri televiziyo zigenga turabikora ku binyamakuru byandika kuri murandasi turabikora mu buryo bwose kandi tubohereza website tumusome dufite imbuga duhuriraho
kugira ngo ushaka kugira icyo amenye akimenye rwose adusobanuze tumusobanurire. Ikindi kandi uri ahantu nako avuga uti ndabakeneye mfite abantu bashaka kugira ngo basobanukirwe imikorere ya kampani yenda njye sinabisobanura nk'uko mwabisobanura mwe mubizobereye mwe mumaze mugihe turahari dufite kuza tugasobanurira abantu bawe neza bakumva uko kampani ikora bagahita biyandika cyangwa biyandikisha bakakujya inyuma ahasigaye bagatera imbere nawe ugatera imbere kandi natwe tugatera imbere na kampani igatera imbere n'igihugu kigatera imbere kuko ibyo dushaka nibyo ngibyo nuko abantu bose batera imbere ubucuruzi bugatera imbere n'abaguzi bagatera imbere ibyo rero twabikora rwose nta kibazo cyatuza kubikora uramutse udutumiye tugasanga abateranije turabigukorera. Hari ikindi kibazo kiba giti ese hari igihe runaka abo mukorana mubategurira umuhuro bagasangira experience? Imbuga duhuriyeho zirabikora kuko abantu baba bari mu maduka bacuruza bakavuga bati ibintu birimo kugenda neza turimo kubona umuntu umuguzi araza akagura ati ndimo ya RP akatubwira referral code cyangwa se member ID tukashyiramo tukandika amafaranga yaguze tugakoreraho dukanda ibintu bikagenda bimera neza umucuruzi akagenda yishimye umuguzi nawe akagenda yishimye bose bakishima kuko bazi neza ko ku itariki 30 bazahembwa buri muntu azabonaye umucuruzi azareba aya yo ngutse ukwezi uko kongana areba bamuteje imbere baturutse muri RP bimunezeze bimushimishe arebe abo yungutse cyangwa amafaranga yungutse aturutse ku bantu yinjirije ubwe baje bamusanzeho acururiza bimushimishe abakiriya rero bazanezezwa no kubona amafaranga ari ku makonti yabo uhereye ejo bundi ku itariki 30 z'uko kwezi turimo kwa kane urumva rero yuko ni ibintu byiza cyane birashimishije cyane nta mpamvu yo kuvuga ngo wenda tuzajya guhura n'abantu musanze tuzajya guhura n'abantu ngo basangire experience n'ab'iburasirazuba cyangwa duhuza iburengerazuba n'iburasirazuba iyo amajyepfo n'amajyaruguru ibyo byaba ari ugutakaza igihe kandi ikoranabuhanga mu gihugu cyacu muzi ko rigeze kure cyane rirakora ibintu neza kurusha gufata igihe cyawe ngo ugiye ibunaka abantu se urabahamagaye baje ibunaka oya ibintu biroroshye cyane isi yabaye umudugudu isi yigenewe mu kiganza cyawe biroroshye rero nta mpamvu yo kugira ngo dukore ibyo ngibyo kandi n'abantu nabo ntibafite umwanya wo kugira ngo bajye muri urwo kuko ibyo ikitumva neza uhita ukibaza waterefona telefoni zanjye zirahari hari n'abandi dufatanije waterefona bakagusubiza hari no kubaza ku rubuga runaka bakagusubiza hari no kubaza mu kiganiro nk'iki ngiki urabona ko ikiganiro cy'ubushize hari abantu bagiye babaza ari nabyo bibazo turimo kugenda dusubiza n'aha ngaha wahabariza ugasubizwa ni byiza rero rwose kubaza bitera kumenya mugumye mushishikare mubaze aho mutuma neza musobanuze tubasobanurire kuko turahari ku bwanyu. Ikindi kibazo kibazo ngo ese IRP ikorana ite na PSF Private Sector Federation ndetse no ku bigo bya leta? Iyi ngiyi ni kampani nk'andi makampani yose uko akorana na n'urugaga rw'abikorera mu Rwanda nayo ni kufite gukorana n'urugaga rw'abikorera mu Rwanda ntabwo rero ari ikindi kintu kije gitandukanye n'andi makampani kuko ikorana n'ubuyobozi bwite bwa leta kuko dufite ibyangombwa twahawe na RDB ubwo rero bajya kuduha ibyangombwa ko babonye yuko ibintu bimeze neza ntabwo rero ari ikindi kintu unique ahubwo ni ibintu bisanzwe. Ikindi kibazo cyaba ngo hari project plan facilities kuba members ku bakora mobilisation cyane ko iri country and worldwide installed your project plan twarayibahaye uko company ikora twatanze igitabo kiri muri PDF abantu basoma bakumva uko company ikora bakabona uko abantu bunguka abanyamuryango bungukira hehe abacuruzi bungukira hehe ibi byose birahari mwasoma mukareba
ahasigaye amasiko agashira kandi n'iki kiganiro ntanze hari cyakibanjije n'icyo kivuga imikorere y'ikampani hari presentation yatanzwe na CEO ku rwego rw'isi w'iyi kampani n'icyo kirahari hari ibiganiro byinshi byagiye bikorwa mu nama mpuzamahanga yagiye abakuri Zoom nabyo twagiye tubitanga ku mbuga zitandukanye kugira ngo abantu bakurikirane ibintu byinshi bimwe hari ubwo ubaza ikintu cyabajwe n'abandi kandi ibisubizo biraho ngaho rero ibyo rwose nta kibazo kirimo cyo kuvuga yena ngo hari ibindi twabaha birenze ibyo twabahaye cyangwa n'ibindi bitirimo kubasobanurira ikibazo cya nyuma rero kikaba kigiye giti ni ihe time bound umukiriya agomba kuba yabonye incentives ze igihe n'ejo ni mu kwezi n'uko kwezi kwa kane ku itariki 30 guhera ku itariki 30 z'ukwa kane gukomeza kugeza ubuzima bwawe bwose waba uri umukecuru rukukuri uri umusaza rukukuri uza bugiye ngo amafaranga yaba ntakozi nakuru gusibye uza giye abone igihe cyose kuko ntagiye abantu batazahaha ntagiye ubucuruzi batazaba ntagiye ubucuruzi bazaba bafunze imiryango ntago urimo gucuruza rero ngo ku bintu bimeze kandi bimeze neza rwose mwebwe abarimo muzabibona mushishikarize n'abandi nabo kugira ngo babibone babone ibiganiro nk'ibi ngibi binjiremo babone ibihembo namwe mutegereje kugira ngo mubone twese dushobore gutera imbere burya wateye imbere muturanyewe ntatera imbere ejo hari ubwo yarara ku muryango wawe avuga ati sinaborara kandi hari hari byo kurya bihari icyabakiza ni uko twese twatera imbere kandi n'igihugu cyacu twagiteza imbere murakoze rero ndabashimiye ku bibazo mwagiye mubaza mbasaba kugira ngo mukomeze mubaze n'ibindi bibazo ufite icyo kubaza wese abaze icyo atumva neza kibaze mu bacuruzi mubaze ushaka kwinjiramo ari umucuruzi ati bigende gute ahatumva neza tumusobanure yewe nubwo hari ukanda kuri telefone kugira ngo muguzi umwinjize muri sistemu nawe naho utubaze tukurikije ikintu bikorwa ahasigaye mucuruze mutere imbere abaguzi namwe mugure mutere imbere turabashimiye murakoze cyane naho ubutaha kandi turahari ku bwanyu igihe cyose mudukeneye muzajya mutubona kabone naho mwaba mutadukeneye twebwe turabakeneye murakoze rero turabashimiye tubifurije ubukire nyabukire ubukire uhoraho ubukire udafite inkomyi ubukire udafite inkurikizi naho ubutaha.